ushobora gusaba ibyo ndi kumbwira urica mu biki biri munebye reba cyangwa naryo rya ibyo none ma usikwaro yacha amafaranga yagedi umva urajubone wanze kuva mu rugo umujura batize kamwe uramfasha akantu gatoya ndashaka kubona inkari zawe muri no basi uri kuzunguza umutwe mu biki ngenda nabesheje kuko ntwite baje mbeshere beti none ntundi ko bitamukora Tata, dini iki? Biki kureba hanga? betano yasi Wo? betano yasi Nani ikintu kureba ku yanda yavuye kuri iki Yanga, ibintu ikindi kureba hanga. Ibi ni ibiki koze? wanze kuruvamo urajubone ziraje zikwakira Itonde zitakwakira ari wowe. Urebe ibintu ukora. uraje uruvemo Bizakugaruka. ndayenza n'imyenda yawe Koze neza. ibikozi zozo Ibikoze ni bicyari. ndi kugufasha koza Uzana kubona ko ndimo koza. Jeff Ari bigenze. Ntukagira ikintu. Ndakubwiye ngo ntuzongere n'undi munsi kunkora ku mugore. Zamuka hanga. Sije fomba bari yo. mami bite meze tese umva amakuru ashyushye rero imipango yacu rero twayigezeho yanda ibyayo byararangiye urumva Jefazi ngo yavuyemo nyine nabeshyeye beti ubu ngubu amaze kugenda none byaciyemo ahubwo ndaje mbonane na Jeff ndakomeza nyine mubwira amakuru rero sawa Alice. Beti ndamwirukanye. Urishimye. Reka nibaza akantu gato. Ibintu numvishije nibyo cyane. Niwe ndi kubaza. Ibintu numvishije nibyo. Uri kuvugana nanjye. Ndize hano hari umuntu, sibyo? Hari umuntu ndi kuvugana nawe. Uwo kandi ari wowe. Nizere ko ntibe cyangwa navangiwe. Ibintu numvishije byaba ari byo. Ugiye kubonana nande na Jeff. Alice, ibintu ndi kumva nibyo cyangwa ndi kurota. Wari gupanga we na mama wawe ngo mwirukane Betty. Inda wageretse kuri Betty.
Igo ninde wabikoze ninde ninde niwe ushaka kumbwira noneho bite ko wirukanka ubaye iki sukunkanze ubaye iki ubaye iki mwene cya corona mwene corona iri kwiruka corona se muhuriye muhuriye shamabaza nushaka kugenda wambaye agapfukamunwa corona ni mbi corona ni mbi yiruka nanjye ndiruka urumva na polisi banyaga agapfukamunwa corona ni mbi mabuza gende ujye koza biriya byombo ndaje ngiye gusa ari ibiryo se gende woze biriya byombo biteke ibaza mvumbuye ibaza yamvumbuye ubu gutaha bari kode mana nanjye nakirego Defuva imbere uje kumbwira iki n'ukuntu usohoye Mbabeti imbere Mbabeti bakubwira ikintu kimwe kumubwira se imbere ndikora Beti ko ikintu nk'ibyabaye ntumbwire ko Niko Bamubwire beti ko ikintu byabaye ntumbwire Ndakwize beti mbabari Zana beti babari maze kumenya imitwe yose ahise amaraso yawe kandi nzi neza yuko wari utarimbwe wowe Defu ushaka kumpa amahoro ukanzimbuza ntabwo ugenda beti kuki utarimbwiye zana tugenda beti babara tugenda sibyo maze kumenya imigambi Defu ushaka kumpa amahoro ntabwo unyirukanye please beti please I'm sorry ushaka kumpa igikapu cyanjye shyira n'amafaranga yawe I'm sorry tugende mu rugo turabiganiraho sibyo ngo maze kumenya ibiki maze kumenya imitwe yose Alice yanetse igihe cyose namaze hariya kandi ndabizi neza ko warubise ntabwo wigeze ubimbwira kuki uretse ibintu byose nawe akubwiye se warashaka kunyumva ako maze kubikubwira ukabyanga basi tuve mu muhanda sibyo tuve mu muhanda tuganire mu rugo please beti ndakwinginze mbabarire tuzana abataje tugende Biti ni karibu. tugende nyine Ni karibu nyine jana. Please. ese caho tugende cyangwa umbwire ni ikomereza Please. Tugende. Ninzi. wowe nanone wowe uratinyutse unsanze noneho no mu cyumba cyanjye ako mwagiye mugira respect ndakubwiye ngo iyi nzu njye uyishyura ni wowe yishyura mfite uburenganzira bwo kwinjiramo ahantu hose nshaka
ibyo ntago bindeba niba uyishyura iki ni icyumba cyanjye icya kabiri reka nkubwire uri kunyumva neza uri kunyumva neza mfite uburenganzira bwo kwinjira aho nshaka muri iyi nzu aho ariho hose urabyumva neza kuko ni njye yishyura niwe yishyura kuva ryari se ubundi ubwo bugabo bwose uri kubiza uvuga ngo niwe wishyura ino nzu niwe wishyura inzu naho waba wishyura nta respect ni njye wishyura mfite uburenganzira bwo kwinjira igihe cyose nshakiye urumva ahubwo tuza wowe sibyo tuza twumvikane tuza twumvikane ufite uburenganzira ndabufite gusa wasakuje inzu wayiteruye watuje ubwo ndumva nari nananiwe reka niryamiye ubu ryari yego ariko ubundi agasuzuguro ugira ugakura kuki agasuzuguro k'ikizi wowe uraza ukifata ukavuga ngo iyi nzu ngo nijye wishyura ndavuze ngo twakera mu nzu se niba ari wowe uyishyura wamaze njyewe ntabwo ndi na dine niba uyishyura njyewe ndagufungirana muri iki cyumba mfite uburenganzira bwo kwinjira muri iyi nzu nkayisohokeramo igihe nshakiye urumva ufite uburenganzira abanyamahane rero ufite uburenganzira ndabufite ariko shamu urasuzugura ndakubwiye ngo gabanya amahane sibyo ahubwo urebye niwe wayisohokamo urasohoka muri iyi nzu cyangwa ntayo nsohokamo ko nkubwiye ndavuze ngo nongere mbisubiremo ndavuze ngo sohoka muri iki cyumba ntayo nsohotsemo noneho okay reka nze noneho musigemo hano mufungirane hanyuma nzabwire na dine ukuntu unyinjira mbese ibindi uzabimusobanura ukuntu unyinjira mu kibazo se okay ngasohoka sikakinze ba hano yanyinjira navuga ni habe no kunsuhuza ukaza uhengereza ntiwaraye hano usuhuza mubaze twaye ikize ko nta modoka nta mapine mbona twaye umutware wo mu rugo nawe urimo sha ahubwo mba mubwire nyine wowe wahangenge gushitura icyana iki n'iki nyine wowe wamfasha nyine ukanekera ibiryo mpamvu nawe zitabura ibyago ariko sha kuko naho ngeze wowe wirinde gushiririza ubundi nyine mfasha unekera ko nyine wirinde gushiririza umva rero nkubwire n'undi munsi n'ikindi gihe ntuzongere kumbwira ariko uranyumvira ariko ngira gukubikira amabanga warangiza nakubwira kubunekera ukazamuka nk'ugiye mu cyogajo ubuze ikintu nagufasha cyaza no kugira akamaro sheri naza ndamubwira ko arana umutumye ntabwo mubwira ko wagiye muri ibi bya by'urukundo ari ngaho ugire kumva wagiye guteka hakureba ugende ihute nyine genda yo kuntu uri kwimega reba hano ufite n'iri telefone wari uzi ko nandi wayijyana telefone mba nzifite njyewe uzaze muhere pfiyo mu bisheke none se ko ndaramwirukanye urabigenza sawa anzura ko nawufashe ni nabwiraga sheri ndashaka ngo ngafere nyirangize mfumu bibi nta kintu kimwe ushobora kongera kumbwira sohoka reka mbaze mubwire ikintu kimwe cyonyine ndakubwiye ngo ndakwanze n'ubuzima bwanjye bwose sinzongere kumva n'undi munsi cyangwa se ntuzongere kuntekereza mu mutima wawe cyangwa mu mutwe wawe ko hari umuntu witwa Jeff igeze umenya zamuka ngajya vuba zamuka ndarira imyenda n'inkweto nese ndajya nambaye imyenda wambaye imyenda yanjye akira zamuka genda aho fata ibyawe ugire